Papa Sava. Bite dafi bite byawe nsawo bite biraringaniye ni igicyo kigutangaje none se komeze gutyo komeza gutya ndimo kwitoza ndashaka kujya muri casting hari filme dushaka gukina muri kweto rumwe se namazi baho nibiki byose nibirenge iyi ni imyiteguro nyine kugira ngo muri casting ndeye ko nzatsi ko bavuze ko bashaka umuntu uzameze nk'umugore Yesu Kristo mwami. Bite? Ni byiza da. Umeze neza? Yewe ndaho ndimba. Dore we. Ego kumana. Nibyo se muzabyitoza? We ntabwo uzi ibintu babaza. Mese uzakina uri umugore ndimba? Umuntu wambaye bizima. Nyine urabona buri wese kubera rore bazamuha. Ubu barimo ntabwo ari nyenge nyine n'abandi barimo baragenda bitoza izabiza. Ese mwehewe. Ntahere ndamvuye guhana kuri butike kwa Kazungu. Trebe bigwaye biki? Kugira ngo sibaho mugabo. Mvuye guhaye kireba. Atari ibanga se. Uracyavuga ngo ndi umugabo. Usa ni ibanga. Ari kwa kirimbo z'umwara kiza. Kandi biki ndimba kuko. Ari kwa Kazungu hari inyanya nziza we. Hari inyanya nziza cyane. Kankureke rero ngende. Ubusa zirahira. Shazina ryoshye kubiba. Siraryoshye. Mbo reka ubwo nkomeze. Sawa ndimo. Eswe ko casting. Casting si umuntu yambaye bizibaho nkabiriya n'ibirenge. Yeswe. Ariko se mana menye yanaruzwe. Kandi mari ngo afite umugabo. Sorry, you need soon away. I can't even dim, but I'm going to commit. I'll be happy. What am I going to commit? There goes. Oh, yeah. You know, I will sit out. No, it's a hook. You want us to have a monarchy? You want us? I hope you're not going to eat a Kanzania, madam.
ariko se nawe reka kubazira amaza reka wenda tuve kuri ibyo byose nkawe umuntu w'umusilamu koko uyuwe ko kujya imbere y'Imana ari ukubanza kukwetura ibirenge aha se ni mu musigiti muri rivumbi ariko niyo wavayo gaburiya buriya twebwe tugendera kuri suna Inuma y'Imana Muhammad basururaho atarakato aya iyi ni komedi yaratubwiye ngo Uzajye mu nzu y'Imana none ndimba tubyabya urumva kose ndimba koko uri tayari wambaye ibirenge nge nabaye umusilamu wabaye kuva ryarize Allahu akbar ni ibintu maranye gihe nge natuye shahadu ndimba aya ikanzu ntabwo ari yabagabo oya ikanzu z'abasilamu bagabo nge ndazizi rwose none iyi ni ngore kubuzimeko bari ingore rese ubu hari umugore ushushanyijeho ashushanyijeho umugore se amari ibintu birababaje Allahu akbar ha mwagiye mumenya ako se ndimba ko umuntu w'umugabo wogatinyuka ikanzu y'abagore ugenda mu muhanda rwagati none se Allahu akbar auzubillah oya nshobora kuvuga wallahi ubwo mwebwe nimwe mufite ikibazo kuba mbabwira ariko ubu ngubu uzi nkimara gutora shahadu Lamaza narahindutse narahindutse ku buryo ubu ngubu byabintu by'inyanga by'iki buri yarega dusenga gatanu ku munsi ariko narariho ndimba ati none wallahi akbar nge wallahi papa sava assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kahore sava umusiramura warubizi se ubu sigara umusiramu nibyo usanze nahe ndimo mbwira ba ramazani yatwifatiye natoye shahadu ntago kijya mu byo kuri hari ubwo se aheruka hari amanyango aheruka kumva namwe papa sava ubwo umuntu ubwo agukubisa igipfunsi mu gatuza ubwo urabona wegeranye n'umuntu mwese ko atakibakubisa atakaba hanyuma se ubu ngubu murara mu gasanga ariwe nsina ngufi nose uvuye nari mvuye nyine hepfa ukumva kumusegeteto inkweto zakuyambaye mu kiganza inkweto se byatuye be natwe inkweto nta nubwo nenze ko nayishyiza urabona iyo tugiye gusari buriya ntabwo twinjira mu segete n'inkweto ubwo rero mu kuzibatura kubera ko nihutaga ndaje ndazibaturaho narindi mpita nzitwara mu ntoki nuko zambara mu kaboko ubwo urabona uri kuvugana na ndimba zitwara mu ntoki niyo mpamvu uzibona hano tu nasi yingi aba yingi se aho uzi ko iyi nkweto nari nzi ko nyifite muri aka kaboko naho ubwo uyitoyeho nanyuze uzo hano nanyuze nazamutse hariya hafi yo kwa bapiga nzeza nzamuka ubu nari nzi ko iri hano kubera kwihuta rero ni bya bindi iyo nari nayishyizemo gutya gakeye ariko ndimba ushakira iki mu rugo ushakira iki mu rugo iwawe se urukweto ntabwo ari urwawe ntabwo ruvuye iwanjye ushakira iki mu rugo urukweto se erega ninjiye numva ikintu cyihonda nkayoberwa icyo ari cyo urangije ngo uri gutora shahada ngo uri kugira ute uri kugira ute wowe shahada wayitoraga ambara se ibyo wambara wanshakiraga iki mu rugo wanshakiraga iki mu rugo ariko uri kuvugana n'umuntu nta kintu ariko mu rugo ntabwo wahageze uvuye mu musigiti mu rugo ndaheruka koko papa sava iyi kotomoni ni yande se kotomoni iyi kotomoni ni yande kotomoni se ubwo ariko hasa ntabwo uzi kuvuga ese papa sava ntangiye no kwiba kandi koko irangamuntu ni yane ariko nta kintu twari twagakoze pe ntacyo nta kintu mwari mwagakoze se ushinzwe gukora iki mu rugo rwanjye nta kintu twari twagakoze ntacyo twari twagakoze natora agashahada nagira ushinzwe gukora ninde waguhaye akazi uri hatungira murotsanya mama we uri manudi se ushinzwe guseriva hariya mu rugo urahaseriva wowe ni icyo ushinzwe gukora hari wagombaga kuba uhakora ni iki ki ntabwo ari rwombaza njyewe ndagira ngo ahubwo badusobanure hari ibintu yavuze utumvise papa sava nkurira amekanzu y'umugore
Iyi kanzu ni yawe. Nkora mi kanzu ntake nambaye papa Sava. Ibyaho wagombaga kwambara subitaye ujya. Murira mi kanzu y'umugore. Yesu we. Uti Yesu. Uti Yesu. Uvuye kuri arahe wa kibaru ugeze kuri Yesu. Uvuye mu busilamu yisuba umugaturika. Ariko we murimo gusebya madini mutabamo mpamu yashaka wiki. Yesu we. Ombe mu rugo rw'umugabo. Aho ni gikuremo. Wambariye miki? Ntacyo. Ariko tutanyambikubusa. Ni kanzu tutanyambikubusa. Utanyanduka. Nubundi ubwo udafite ubwenge nubundi n'umubiri wureke. Ayo gusa utanyambikubusa papa Sava. Nawe aho ngaho. Use nibyo byagushimye. Tugende rero gufata ibyangushye byawe. Tugende. None se. Aragaragaye sha. Eh. Do. Ntagutubane. Do.